Innocent Nizeyimana, ubumwe bw'abanyarwanda mu mateka yabo, igice cya kabiri, u Rwanda mu gihe cy'ubukoroni, nyuma yo kugabana Afurika no kuyicamo imipaka, abanyaburayi bihutiye kujya mu bihugu bari bamaze kugabana. Bamwe bagiye bagirana amasezerano yanditse n'abayobozi gakondo bahasanze, ariko abandi basanze atari byiza kugirana amasezerano nk'ayo yanditse n'umwami utazi kwandika, bityo ayo masezerano yabaye mu magambo gusa. Umwanditsi Dorakaje avuga ko aya masezerano yabaye mu mwaka w'1899 hagati y'umwami Musinga n'umusirikare w'umudage kapiteni Bete. Ariko Alegisi Kagame wasobanura ko ayo masezerano yabaye mu kwezi kwa Werurwe 1897 hagati ya kapiteni Ramzi na Mama Rugamba wari uhagarariye umwami. Kagame akomeza avuga ko ayo masezerano yabereye Irunda aho ubwami bwimukiye buvuye ku Rucuncu nyuma gato y'imvururu zahiritse umwami Rutarindwa. Kagame akomeza avuga ko ayo masezerano yabereye Irunda aho ubwami bwimukiye buvuye ku Rucuncu nyuma ya gato y'imvururu zahiritse umwami Rutarindwa. Ibyo ari byo byose aya masezerano yarabaye kandi abo Budage buhagarariwe n'umusirikare, kuko Abadage babanje kuyobora ibihugu bari barafashe ku buryo bwa gisirikare. Impamvu ikaba ishobora kuba ari uko aho banyuze hose bagiye bahura n'abaturage batabakiriye neza, kuko aho bafashe hose babanje kurwana. Uretse mu Rwanda niho hatabaye intambara ikomeye kubarwanya, kubera ko umwami w'u Rwanda yari yarigeze kubona ubutumwa bwari buvuye ku mwami Rumanyika wa Karagwe, bamuburiraga kutarwanya n'Abadage mu rwego rwo kwirinda gutakaza ingabo nyinshi, ndetse nawe ubwo akaba yahasiga ubuzima. Muri make ayo masezerano yari akubiyemo ibi bikurikira: ku ruhande rw'Abadage, kubera ko Musinga hari abantu benshi bamurwanyaga bavuga ko atari we mwami kubera ihirika ry'ubutegetsi bwa Rutarindwa yakoreye ku Rucuncu. Bemeye ko ari we mwami wemewe n'amategeko kandi ari we bagiye gukorana nawe. Bemeye kurinda Musinga abanzi b'imbere mu gihugu ndetse n'abaturuka hanze yacyo. Yemeye ko azakomeza gucira urubanza abantu be kandi agakomeza kwakira amatungo n'amakoro. Ku ruhande rw'umwami, yasabwe kubera indahemuka Abadage, kutitandukanya nabo cyangwa se kugira undi mwanzi w'Abadage yifatanya nawe. Yasabwe kwemera ko ibendera ry'Abadage rizamurwa mu Rwanda kandi bamwemerera ko azagumana ubutegetsi bwe. Uretse Kagame wemeza ko aya masezerano yabaye hagati ya kapiteni Ramzi na Mama Rugamba, Louis Dorakaje we yemeza ko aya masezerano yabaye hagati ya kapiteni Bete na Musinga, ariko akavuga ko nanone bishoboka ko atari Musinga wayemeranyijeho. Uretse Kagame wemeza ko aya masezerano yabaye hagati ya kapiteni Ramzi na Mama Rugamba, Louis Dorakaje yemeza ko aya masezerano yabaye hagati ya kapiteni Bete na Musinga, ariko akavuga ko nanone bishoboka ko atari Musinga wayemeranijeho n'uyu munyamahanga, ahubwo ashobora kuba yari ahagarariwe na ba nyirarume ndetse na nyina, kuko ngo Musinga we yari akiri umwana. Umuzungu wa mbere babonanye ni Richard Kanti, kuko yari amaze gukura. Dorakaje abivuga muri aya magambo: ntabwo ari Musinga wakiraga abo bazungu mu ngendo zabo, ahubwo n'itsinda ryari rigizwe n'abantu batatu: Kanjogera, Kabare na Ruhinankiko bamuyoboreraga, kuko atari yagakuze. Byakomeje bityo kugera mu 1900, ubwo Musinga yari afite mu myaka 18, nibwo yakiriye umunyaburayi wa mbere ari we Kanti.
aya masezerano niyo bita protectora ni ukuvuga ko igihugu gikomeye kishingira kurinda no gufasha igifite intege nke, nawe igifite intege nke kikiyemeza kutagirana imishyikirano cyangwa amasezerano ayo ari yo yose n'igihugu kitari inshuti yacyo bagiranye amasezerano yo kukirinda. Ibyo rero birumvikana ko bisaba ubwumvikane bw'ibyo bihugu byombi, ariko ku byerekeye ibihugu by'i Burayi ubwo bwumvikane ntibwari ngombwa. Ikindi kandi kubera ko Abadage bari bakeya mu Rwanda, bahisemo gutegeka bativanga cyane mu mitegekere y'Abanyarwanda, nibyo bita administration indirecte cyangwa indirect rule. Mu ntangiriro y'ubutegetsi bw'Abadage mu Rwanda babanje kuruyobora rufatanye n'u Burundi, ariko biza gutandukana mu 1907 ubwo u Rwanda baruhaga resident warwo ariwe Dr Richard Kandt, wari ufite icyicaro i Kigali. Ahageze n'abasanga ubuyobozi bw'igihugu buteye neza kandi abaturage babwishimiye, bityo abona ntacyo yahindura. Kuri we icy'ingenzi cyari ugukomeza ubutegetsi bwa Musinga no kurwanya bamurwanyaga, nka Ndungutse witaga mwene Rutarindwa warokotse ku Rucuncu, bityo ngo akaba ari we wumvaga yararazwe Karinga. Uyu yaje kurwanywa n'Abadage mu gihe maze 13 Mata 1912 arabacika ahungira mu Budage, aho Abongereza bamufungiye ahitwa Jinja nk'uko tubibwirwa na Doracje. Ariko umwanditsi Ferdinand Nahimana we mu gitabo cye avuga ko Ndungutse atahunze, ahubwo yaguye mu gitero yagabweho na Lieutenant Gudovius. Bwana Razima yungirijwe n'umwega rw'Ubusisi yari yahawe n'umwami Musinga ngo amufashe muri icyo gitero, abivuga muri aya magambo: Lieutenant Gudovius abisabwe na Musinga ajya mu Murera, Kibari no mu Bugarura kugira ngo abaturage baho habashyire ku murongo. Ayobora igitero yungirijwe na Rwubusisi w'umwega wari ufite ingabo nyinshi ziri mu Ruyange rwayoborwaga na Muvunandinda. Imbanzamihigo zari ziyobowe na Rwidegembya, Ingangurarugo ziyobowe na Mugemanshuro hamwe n'abakemba ba Gatsimbanyi. Uyu mwanditsi akomeza avuga ko imyiteguro yatangiye mu mpera z'umwaka w'1911, uburyo mu Kuboza k'uwo mwaka no muri Mutarama 1912 ingabo zari zirangije gushinga ibirindiro ku musozi wa Burenga hafi ya Sayo. Nasanze ari mu karere ka Rulindo hafi ya kilometero 12 uturutse mu mujyi wa Byumba werekeza hahoze ari ku karere ka Kisaro. Ariko Gudovius na Rwubusisi bahamara igihe kirekire bataragaba igitero kugeza muri Mata y'uwo mwaka. Impamvu ngo nuko bari bategereje icyangombwa kuva mu mishyikirano yari irimo iba hagati y'abihaye Imana na Ndungutse, kugira ngo abaherukara wari warishe umuzungu w'umupadiri witwaga Rupiasi. Muri iyo mishyikirano kandi hari harimo n'intasi za Gudovius zamuhaga amakuru yabafashije cyane mu gihe urugamba rwari rutangiye. Ikindi kandi nk'uko Nahimana akomeza abivuga muri cya gitabo cye twabonye haruguru, Gudovius na Rwubusisi babanje gushaka amakuru yose ahagije kugira ngo batazagwa mu mitego bashoboraga gutegwa na Ndungutse. Nabo bafatanyije urugamba mu rwego rwo kwirinda gutsindwa, nk'uko ingabo zoherezwaga na Kabare nyirarume wa Musinga zakunze gutsindwa cyane n'iza Ndungutse. Bamaze gufata amakuru ahagije ku byerekeranye n'uburyo Ndungutse arwana, ibikoresho afite ndetse n'amayeri akoresha ku rugamba, Gudovius na Rwubusisi bamugabyeho igitero ashobora kuba yaraguyemo nk'uko Ferdinand Nahimana bivuga muri aya magambo. Nyuma yo gukusanya amakuru ku mirwanire ya Ndungutse n'imiterere aho akambitse n'ingabo ze, Gudovius
amugabaho igitero gitunguranye mu gitondo cya kare. Arabanza akikiza abasirikare ku cyanzu yashoboraga gusohokeramo, maze urugo rwe rwose ararugota. Arangije we ubwe yinjirira mu rugo kwa Ndungutse se ari kumwe na bamwe mu basirikare be bari bazi kurasa cyane. Ingabo za Ndungutse zibabonye zivuza induru, ariko zihita zicwa. Maze Ndungutse asohoka mu nzu y'ikinze ingabo afite n'imyambi ibiri. Bigenimana wari umuzi neza kandi akaba yari icyitso cya Gudovius, aramubwira ati nguwo ni Ndungutse. Ndungutse asubira inyuma, maze Gudovius amukurikiza isasu ntiryamufata. Agiye guca mu cyanzu ngo ahungire ku rugezi, asanga hari umusirikare ashaka kurira urugo umusirikare aba yamugezeho, amurashisha imbunda, arahanuka agwaho. Ku itariki ya 13 Mata 1912, uyu mwanditsi Nahimana rero agaragaza ko Ndungutse yaguye muri iki gitero, nyamara Dorakjeri wavuga ko yabashije gucikira mu Budage, mu Bugande, maze abongereza bakamufungira ahitwa Jinja. Abivuga muri aya magambo: nyuma yo kubona ko byamucikanye, Ndungutse yafashe icyemezo cyo gusaba abihaye Imana ko bamuhuza n'Abadage, ariko bamusubiza ko batakwivanga mu bibazo by'umuntu wahishe umuntu wishe Padiri Rupiasi. Nyuma ngo batunguwe no kubona boherereje Rukara kandi aboshye, aribyo ntacyo byamumariye, kuko ku itariki ya 13 Mata 1912 mu gitondo cya kare yaje guterwa na Gudovius ahungira mu Bugande. Uyu mwanditsi akomeza avuga ko n'impamvu ashingiraho ari uko Ndungutse yongeye kugaragara mu majyaruguru y'u Rwanda, ubwo yongeye kwirukanwa nanone n'Ababiligi akongera guhunga. Abivuga muri aya magambo: mu 1928 yo kurangiza nyuma y'1928 uwo musaza Ndungutse yongeye kugaragara mu bice bya Zandorwa ari kumwe n'abarwanyi bake, maze Ababiligi baramwirukana asubira mu Budage. Nyuma yo kurangiza ikibazo cya Ndungutse, Abadage bari basigaje gukemura n'icyabasebya ba Nyirantwari, nawe wari ufite ingabo zarwanyaga Musinga, akaba yaranafite ikigo cya gisirikare hafi ya Ndungutse. Bageze iwe nk'uko yari asanzwe abigenza we n'abasirikare be, biruka bagana mu rugezi kugira ngo Gudovius n'abasirikare be bamukurikire abarashisha imyambi, ariko banga kubakurikira, ahubwo babanza kujya kureba Rukara Ndungutse yari yohereje i Rwaza nk'uko twabibonye haruguru. Bamukuye i Rwaza tariki ya 17 Mata 1912, bamujyana mu Ruhengeri Musanze kugira ngo acirwe urubanza, maze akatira urupfa umunsi ukurikiyeho. Igihe bari bamushoreye bamujyanye aho bagombaga kumwicira, yabashije gushikuza icyuma umusirikare w'Umudage wari umuri imbere, maze akimutera mu ijosi. Ako kanya bahita bamurasa, umurambo we barawumanika. Icyo gikorwa cye cyatumye abaturage bo mu majyaruguru ndetse n'Abanyarwanda muri rusange bamufata nk'intwari. Ikibazo cya Rukara kimaze kuvaho, Gudovius yakomeje kugaba ibitero mu majyaruguru aho abaturage bari bakigometse. Nahimana bivuga muri aya magambo: nyuma y'urupfu rwa Rukara, Gudovius akomeza ibitero bye ku byigomeke. We n'ingabo ze n'iza Rwubusisi banyura mu Bushiru, Buhoma, Bwanamukari na Bugoyi. Utwo turere twose twabereyemo imirwano ikaze, ariko turatsindwa turanatwikwa. Nyuma ya Bukonya, Gudovius atera Kibari nayo arayitsinda. Muri ako gace hitwa Kajwi, Nyarutovu, Gakenke niho yaje guhurira na Rwubusisi azanye Basebya. Kugira ngo uyu mugabo nawe afatwe, Nahimana atubwira ko Rwubusisi yohereje abasirikare babiri kwa Basebya bihinduye abacuruzi. Bageze hafi yiwe babanza kuganirira kure, bagezeho baramwegera bamuha impano Rwubusisi yabahaye ngo bamuzanire, bamusaba guhura na Rwubusisi bakaganira kugira ngo bagirane ubucuti. Mu gihe yari ahugiye kuri ako kayoga k'ubuki, Rwubusisi yari yamwoherereje bahita bamufata, maze abasirikare be bakwizwa imishwaro n'amasasu. Gudovius amaze kumukubita amaso kuko yari akibuka ibyo Rukara yabakoreye,
yahise ategeka ko bamurasa ako kanya, n'ubwo Rwubusisi we yasabaga ko bamumushinga akamujyana i Nyanza kumwereka umwami Musinga. Basebya rero yicwa tariki ya 15 Gicurasi 1912, bityo ibyigomeke bikomeye byo mu majyaruguru biba birarangiye, bituma n'ibitero bihagarara. Abadage bamaze gukoresha amayeri yose yo kugarura umutekano mu Rwanda, hari hakurikiyeho gushyiraho ubutegetsi bwa gisivile ku buryo basesuye, nubwo bwari bwaratangiye mu 1907. Nyuma y'ibyo bitero nibwo ingengo y'imari Ubudage bwageneraga u Rwanda yatangiye kwiyongera bigendanye no kongera imisoro yaturukaga ku byinjiraga mu gihugu, ku byo abantu binjizaga no ku misoro rusange ku baturage, wanganaga n'amarupiya, rupi, ifaranga ryakoreshwaga mu Rwanda icyo gihe, 3 ku muntu muzima ukuze kandi ufite icyo yinjiza. Mu turere tutabagamo imirimo ishobora kwinjiza amafaranga, uwo musoro washoboraga kugera ku irupiya rimwe, cyangwa utarifite akaba yatanga amagi cyangwa inkoko. Mu Rwanda uyu musoro ukaba waratangiye gutangwa guhera mu 1912, ariko kubera ko ibarura ry'abaturage ritari ryagakorwa neza mu ntangiriro, habonekaga imisoro mike. Ibikorwa by'Abadage mu iterambere ry'u Rwanda